Mutabazi tumuzi nk'umuntu waje asebye igihugu mbere nagaruka tubwira ati cyagihe rero buriya narindi mu nzira itari nziza Imana itemera none uyu munsi nagarutse mu nzira Imana yemera. Nyakubahwa honorable senateur Vodi hari amagambo yajyaga avuga kiri hanze y'igihugu amaze kugera mu gihugu aratekereza aravuga ariko igihugu cyanjye ndi umucamanza ubundi hano ndimo ndakora iki reka njye gutanga umusanzu wanjye mu gihugu cy'u Rwanda. Urumva agarutse mu Rwanda abanyamakuru mumubajije ibibazo aravuga ati ntabwo nyibiri muri uwo mwanda. Nongeye gusuhuza ukurikiye ukwezi turi muri aka kanya waba uri hose waba uri mu Rwanda cyangwa se uri mu mahanga mu bihugu bitandukanye mu migabane itandukanye. Uyu munsi ku Kwezi TV twatumiye Pastor Niyonzima Claude n'umuvuga butumwa akaba n'umwe mu bantu dukunda kuganira ku ngingo zitandukanye cyane ko buriya nubwo yaba umuvuga butumwa ariko ni umuturage n'umuntu uzi ubuzima bw'igihugu n'umunyarwanda nk'abandi ushobora no kubaza ku bijyanye n'igihugu. Pastor Claude wabonye ibintu byatangajwe na Apotre Mutabazi arabavuze bati abavuga butumwa cyangwa se abahanuzi muri rusange arababambye arabagambaniye ntuzajya avuga akantu gatoya kuko ari hishurirwa cyangwa se ari yerekwa bazajya bavuga bati dururiya n'urwanya ubutegetsi. Ariko kandi nawe ufite kubyumva mbere na mbere utagiye kure wakiriye gute ibyo Mutabazi yavuze ko ari ubuhanuzi? Murakoze cyane Theo, Imana iguhe umugisha. Mwakoze kudutumira kandi kuntumira ni byiza kugira ngo tuganire ku ngingo ijyanye na Apostle Mutabazi ibyo yaba yaratangaje ku bijyanye n'ubuhanuzi Imana yamweretse. Nibyo koko amazina yanjye ni Pastor Claude Niyonzima Claude, hari n'iryitwa Imana ifite PS mu bintu bitandukanye byose. Imana itanga PS mu buryo butandukanye. Ariko uburyo ngaruka jewe mu busesenguzi bwanjye ntabwo genje nk'uweretswe cyangwa nk'uwatumwe n'Imana, ariko nabwo n'Imana yantumye kuba ngihumeka kuba mvuga ni Imana yantumye, kuko ibintu byose ntabwo tuzatuvuga ngo Imana. Bibiliya iravuga muri igitabo cya Zekariya ngo maze mbashyiraho inzira ebyiri, inziza n'inzira mbi kugira ngo mwihitiremo. Rero ndifuza kugira ngo Mutabazi hari uburyo mbona yaragarutse ariko agarutse nabi. Kugaruka kuvuga iki muri ntiyarahari? Mbo yarahari. Hari inzira zimwe yatangiyemo yanyuzemo mbere zitari nziza. Izo nzira za mbere yasebyaga igihugu n'ubuyobozi bw'igihugu, avuga ko Imana yamutumye ari Imana yamuhaye iyerekwa, icyo gihe niko yavugaga. Hanyuma tukibaza iyo Mana itasanze nyakubahwa Perezida wa Repubulika ngo imubwire imwibwirire kuko buriya kuri icyo Pastor Claude nagira nkubwira hari rimwe nigeze kuri iki kiganiro cyo gihingira ngo abanyeshuri bari mu itorero ry'igihugu n'abanyeshuri bo hanze biga hanze y'u Rwanda n'abandi bari baje mu itorero ry'igihugu. Icyo gihe bigeze kuganira na Perezida, hari umwe wamubajije ati abantu baguhanurira ibintu bitandukanye. Yarasubije ati Imana ngiye yampaye igihugu intuma ku baturage nyoboye, none aho kunyibwirira ibyo ushaka kumbwira mbere iranyura mu bandi. Yego, we ntabwo muri make wemera ibyo abantu bahanurira Perezida? Icyo nemera ko icya mbere Bibiliya iravuga ngo ubutegetsi bwose buturuka ku Mana. Niba ubutegetsi rero buturuka ku Mana nuvuga ngo Theo, niba wampamagaye ushobora kumpamagara ngo uze dukore ikiganiro nakugera uruhande ukambwira ko kitakibaye, ibyo byitwa guhamagarwa. Noneho gutoranwa rero wantoranyije, wampamagaye urangije uranantoranya. Niba Imana yarahamagaye ihamagara umukuru w'igihugu iramuhamagara ikanamutoranya ikamuha n'ubwenge bwo kuyobora icyo gihugu. Hanyuma ikindi ndakivuga muri ubu buryo. Ubwa mbere Mutabazi yavuga ko Imana yamutumye ku buyobozi bw'igihugu, ibyo arimo aravuga byose ko yabitumwe n'Imana, ariko ntiyigeze agenda ngo asabe audience mu rugwiro arubure
cyangwa yandikire nyakubahwa perezida wa repubulika avuga ko hari ibyo Imana yamutumye yifuza kumugezaho ubutumwa Imana yamutumye, kuko Imana ni igutuma ikintu iguha n'ububasha bwose bushobora gutuma ugera kuri cya kintu yagutumyeho. Mwari magambo aragira uti Imana yagutumye kuri Perezida Kagame byanyabyo atari ukubeshya kabisa no kumugeraho yabikubashije ako kanya direct. Ushobora kugenda ugasobanura, wamara gusobanuka ukavuga ndifuza kubona na nyakubahwa perezida wa repubulika, none kugira ngo ntabona n'abaturage, kuko n'umuyobozi w'abaturage, n'umuyobozi w'igihugu, n'umuyobozi w'abanyarwanda, barabonana barahura. Rero icyo munavuga ni ikigiye Mutabazi nasaba yakosora ikosa rya mbere, no kuba Imana yaramutumye ku buyobozi bw'igihugu yarangiza akabijyana kuri za social media. Nuvuga ngo icyo gihe ntabwo yabwiraga umuyobozi bw'igihugu, yabwiraga isi yose. Ariko avuga ko ari ubutumwa bugenewe u Rwanda n'ubuyobozi bw'abanyarwanda. Mbere yavugaga ko ari ubutumwa bw'abayobozi. None uyu munsi yagarutse avuga ko ari ubw'abanyarwanda. Aha nkagaruka tugiye mu mubare mwijanisha abanyarwanda batunze za smartphone bareba YouTube ni bangahe? Amaze kuba benshi ariko si bo benshi nanone. Tubwizanyije ukuri ni kitabasha kugera kuri izo mbuga nkoranyambaga. Ariko uyu munsi umunyarwanda wese ufite ka telefone ka gatoroshi ashyira kuri Radio Rwanda akuva ubutumwa butambuka kuri akumva amakuru, akuva ubutumwa butambuka kuri Radio Rwanda. Uyu munsi wa none n'udafite smartphone hari igihe abatagize umwanya wo kureba kuri YouTube ariko akareba televiziyo. Rero icyo mvuga ni ahangaha, Imana ntiyagutuma ku gihugu no ku banyagihugu ngo ujye kuvugira hirya yaho bagomba kuba bagaragara. Yakaba yagiye kuri televiziyo y'u Rwanda, Imana yari kumushoboza akagera kuri televiziyo y'u Rwanda, Imana yari kumushoboza akajya kuri Radio Rwanda, hanyuma aho abaturage mu Rwanda nyamwinshi b'abanyarwanda babasha kumva ubwo butumwa. Icya kabiri, Mutabazi tumuzi nk'umuntu waje asebye igihugu mbere. None uyu munsi none yagarutse mu wundi mujyo yagisebye yagute Claude, nta gushaka kuba wenda ugiye kumushinja. Oya, umva Theo, tubwizanyije ukuri, nawe ubwawe yanyuze ku kinyamakuru cyawe cy'Ukwezi TV, nawe ubwawe urabyibuka. Ubwo yatungaga intoki abayobozi b'inama ya guverinoma, abatunga intoki ngo kandi wasanga harimo aba masters, ngo wasanga harimo abadogiteri, ngo bafata ibyemezo bahubutse, ngo ibintu nk'ibyo byose ibi ambo. Ubu rero uyu munsi je nifuzaga ko agaruka, nifuza akagaruka muri ubu buryo akavuga abanyarwandakazi, buyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda. Hari amagambo navuze mbere, uyu munsi wa none Imana yamayereko yamayishurirwa riza ribabwira ngo mumbabarire, munsabye imbabazi aho naba naragushije umuntu wari we wese, umunyarwanda, umuyobozi, aho naba naramugushije hose mumbabarire, sabye imbabazi. None icyo gihe akagaruka ubuhanuzi Imana yamuhaye, kuko ubwa mbere bwavuga ko ari ubuyobozi bw'igihugu Imana yamuhaye. None uyu munsi wa none rero nabwagarutse avuga ko Imana yamuhaye ubuyobozi, ko kandi ubwo yamuhaye iyerekwa, kandi iryo yerekwa riri bunyure ku Kwezi TV na Bwiza TV. Ibyo tukavuga tuti iryo yerekwa ry'abanyarwanda ritanyura kuri televiziyo y'u Rwanda, iryo yerekwa ry'abanyarwanda ritanyura kuri Radio Rwanda. Reka Claude tuze gukoresha wenda ingingo, ibitekerezo bigende uvuguruza ukoresha ibindi bitekerezo. Ngira ngo wenda we yavugaga yuko Imana ngari ko yamubwiye kucisha kuri Bwiza TV n'Ukwezi TV, sibyo? Ubwabyo byaba ari ikibazo. Reka nkubwira, na Imana ni yagombaga kumuhiyerekwa rinyura ku Kwezi TV no ku Mubavu TV no ku Muryango TV, niba ari n'umuryango, niba arakarayifunga, niba ari ibiki, aho yavugiye no ku kinyamakuru cyo kwa Karasira, aho hose yavugiye. Kandi icyo gihe ntiyavugaga neza igihugu, yarari ku ruhande ubona kabogamye ukuntu. Uyu munsi rero Imana yamutumye ku banyarwanda, nagaruke avuga ati Radio Rwanda, televiziyo y'u Rwanda, Ukwezi TV, Umubavu TV, ibyo byose ibyo binyamakuru Imana yabintumyeho, ngaruke muri uyu muryo mvuga gutya. Ubuhanuzi nibyo ndabyemera, ubuhanuzi bubaho, Imana isanga, ariko umuhanuzi wa mbere w'igihugu ni umukuru w'igihugu. Uwo niwe muhanuzi wa mbere, kuko ni wiha ubwenge, nawe agashyiraho abayobozi bamufasha kuyobora. Kuko Imana yabwiye Mose, iramubwira ngo toranya abantu bazajya bagufasha kuyobora, guca imanza. Uzajya uca imanza zabananiye, noneho izoroheje za hariya hasi uzirekera abacamanza watoranyije. Ibyo rero navuga ngo uyu munsi wa none jewe ndamusaba agaruke mu buryo
buri official kuko abanyarwanda bafite ukuntu bamubonyemo mbere kandi muri iyi minsi ubona ko ibyo uri kuvuga biranajyana na commentaire y'abantu nagiye mbona ku commentaire ku iyo nkuru twakoze abantu bavuga bati Mutabazi yashatse ubundi buryo agaragaza ko yahindutse nawe ni kubibona hoya niko bimeze niko bimeze kubera yuko buriya gusa yagarutse ni byiza kuko urabona itandukaniro rihari uko yavugaga mbere mu isesengura rya politike yiwe uyu munsi wa none ubona ko yagarutse avuga neza igihugu kiwe none rero je namusabaga je sinabera muzi Mutabazi twakoranye ikiganiro bwa mbere kuri Primo TV nanamubwira uburyo yasebeje igihugu n'ibiki byose ariko uyu munsi wa none ndashima Imana ko ari mwaragenda agaruka nagaruke rero mu buryo buri official bayani magambo urabona ari iki cyaba kimugarira ibivuga uti imbere uko nabibonaga yasebyaga igihugu ariko ubu yagarutse mu yindi shusho urabona yababitewe n'iki biragoye abantu barara kumwe bakarota kubiri muri icyo gihe hari icyo bita ikimwaro ku banyarwanda icyo nacyo ubwacyo cyamugarura yibutse uko yavugaga mbere nuko yavuze ngubu urumva harimo ikimwaro cya mbere harimo ikimwaro cyatuma agaruka kandi koko arakaza neza Imana imuha umugisha niko nabivuga ariko giye kurwangira ruhande simpamanya nawe ngo Imana yamutumye kuri Bwiza TV Ukwezi TV oya niba yamutumye ku banyarwanda naje no kuri radio Rwanda aje no kuri televiziyo y'u Rwanda abwira abanyarwanda nge naravuze gutya none Imana yampaye ubundi buhanuzi buvuga gutya kubaka igihugu ni byiza kuko iyo umuntu asebya igihugu cye ni nko gutema igiti umugore wawe n'umwana wawe bakicaye munsi cyangwa nawe ubwawe wareba nabikika kumena umutwe rero urwange ruhande navuga ngo Mutabazi niba ahindukiye nahindukire neza guhindukira ni byiza kandi agahora ahindukira n'abandi bameze nkawe baramutse babaye bahindukiye nawe niba koko ibintu byose ari ku kibazo gihari Imana yantumye ku gihugu none agarutse avuga Imana yantumye ku gihugu ikibazo gihari ese nizongera kamubwira ngo bya bintu nababwiraga Imana yabyanze nicyo kibazo giye mfite ukurikije mbere ibyo yatangaje ajya guhagarika amazi iminsi ibiganiro byose yakoraga yinda kuvuga ku bintu bijyanye n'ubuzima bw'igihugu na politiki icyo gihe nawe yivugiye ko ari n'umuntu wamugiriye inama yuko hari ukuntu ajya atana cyangwa se hari ukuntu avuga akavuga ati ibi n'ibi byakozwe gutya atanabanje kumenya impamvu byakozwe gutyo niba wenda nko ku byemezo by'inama y'abaminisitiri niba babifashe babizi neza ko ikibazo gihari ariko nta handi mahitamo ahari akavuga ko bamugira inama icyo gihe bayabiretse kuba amaze icyo gihe yarabiretse akagaruka afite ubuhanuzi none turavuga n'ubuhanuzi nabyo ubwo niba mbona natumiye umuntu nkawe umupasiteri hari ikintu none abantu twese turarota abasilamu bararota udafite itorero asengera mararota nta muntu utarota buriya kuki abarokore wevuga ko ari ibintu yarose dore ngaha mu mubwiriza haravuga ngo inzozi z'imiruho hari inzozi z'imiruho hari n'inzozi zituruka ku Mana muri Yoweri ibice bibiri Imana yaravuze ngo abasaza n'abakecuru bazarota abasore n'inkumi bazarota rero nanone Imana yongera kubwira Mose na Aroni na Miriyamu irababwira ngo ibwira Miriyamu na Aroni irababwira ngo umugaragu wanjye Mose tuzaya twivuganira imbona nkubone ariko Aroni na Miriyamu bo uwo nzajya nshaka kuvugana nawe nzajya nyura mu nzozi ndote rero nkavuga ngo izo nzozi abanyarwanda bose Imana ishobora gutoranya eske nagaruka tubwira ati cyagihe rero buriya narindi mu nzira itari nziza Imana itemera none uyu munsi nagarutse mu nzira Imana yemera kuva Imana yantumye ku banyarwanda none yantumye ku bayobozi yantumye ku banyarwanda aho niho dushaka kumenya kuko babona abanyarwanda ntabwo ari injiji si n'ibicucu Mutabazi avuga ko yize ngo ari umwanditsi w'ibitabo ariko ikindi ntituranabona nahagurishiriza ibyo bitabo icyo nacyo uzamutubarize ariko bitabara bifite yigeze yabigaragaza mu biganiro twayifite nanjye ushobora kugenda nkandika igitabo cyitwa Niyonzima Claude pasiteri nkakizana kuri kamera nkakigaragazaho nkavuga ko ibitabo bihari niba bihari bigurishirizwa hehe rero icyo kintu turashaka umunyarwanda muzima kuvuga ngo Imana yamutumye kuri FPR niki ubushize mbere yanengaga abayobozi ba FPR kandi Imana yari yamutumye ku gihugu none uyu munsi yagarutse ashima FPR
eske ndibaza uzamutubarize agaruke cyangwa se adusobanurire mbere iyo mana yamutumye yari shitani yamutumye ku buyobozi bw'igihugu none akaba yatumwe n'Imana rurema. Imana irinze abanyarwanda n'ubuyobozi bwayo. Imana niyo yimika abami ikanabakuraho. Igihe rero iyo cyageze Imana iravuga ngo aba nibaveho uyu naveho uyu nagiho. Rero igihe cyose uzabona umuyobozi w'igihugu ari mu buyobozi Imana niyo iba yamuteretse muri ubwo buyobozi. Yayihora icyumweru yayihora ibyumweru bitatu Imana ishobora kushyiraho ikanakuraho. Rero nibwira ko Kagame nyakubahwa perezida wa Repubulika adakeneye ubuhanuzi ahubwo nawe azi neza yuko uko yagiyeho Imana ni igihe nikigera gasaza cyangwa kumva ko inshingano zo gukorera abanyarwanda Imana izamuha n'icyerekezo cyo kugira ngo abanyarwanda Imana izatanga ikindi cyerekezo ku banyarwanda umuyobozi bw'u Rwanda na RPF. Ariko uyu munsi rero ntidukeneye ubuhanuzi bwa Mutabazi buza butubwira yaje anenga FPR yanengaga FPR akanenga abayobozi bicaye mu nama ya guverinoma ba FPR. Uyu munsi wa none aje yemera FPR. Eske uyu munsi wa none yabatijwe bundi bushya yabatirijwe hehe ku buryo twakizera ko Imana itazongera ikamutuma? Ubwa mbere yaramutumye aranenga, ubwa kabiri imutuma arashimye, none naza tubwira ati ni ukuri nzamuye ibiganza ibyo navuze bya mbere byose ntabwo muzongera kubinyumvana. Kwemera yaranengaga mane magambo byayo bya mbere n'ibyanyuma byose nta kimwe wemera wowe. Uyu munsi cyo nemera nuko agaruka akavuga ati amagambo nene navuze ku mpanuro nene navuze ku Kwezi TV nenga inama ya guverinoma, amagambo navugiye ku Mubavu TV, amagambo navugiye ku Muryango, amagambo navugiye ku kinyamakuru niba ari kwa Karasira, amagambo navugiye aha kuko urumva icyo gihe ntabwo yubakaga igihugu n'abanyarwanda ahubwo yari afite uruhande rumwe anezeza, none urwo ruhande rumwe ruvuyemo. Niba agarutse mu banyarwanda rero nyirizina mu by'ukuri jewe nemeranwa nuko umuntu avibuzimu akajya ibuntu biremewe 100%. Umunyarwanda muzima buragiye tewe ntuzijya ubona nagiye ku ruhande nabogamye na rimwe nibishoboka. Ukuri kwanje kwitwa ukuri umuntu akabinyangira cyangwa akabinkundira. Ariko jewe kirazira ibintu byo guca ku ruhande uvuge nabi igihugu ejo wongera ugire gutya oya ibyo byitwa kuyobya abantu. Rero nagaruke niba yavuze neza FPR nabe muri ahubwo nanagenda arahire tunabireba kuko ubushize yavugaga nk'utarahiye. Naza arahire tumenye ko Mutabazi yanarahiye muri FPR. Ukivuga ibyo ngibyo yarabanye no mu makomantere bavuga bati impamvu garutse warayobotse niyo mpamvu uri kubinyuza mu buhanuzi buri. Yayobotse byaba ari byiza no kuri kw'Imana. Yayobotse byaba ari byiza kandi kuyoboka nundi iteka iyo umuntu atayobotse arayoba. Ubwo rero yari yarayobye kuba yayoboka byaba ari byiza kurushaho. None uburyo yayobotsemo ariko ntabwo uri kubwemera. Uburyo yayobotsemo nuko yayobokeye ku Kwezi no kuri Bwiza ntaje naho yavuze mbere ngo agenda bibure ibyo yabibyeyo. Kurumva hari umuntu ushobora kuba rero Umubavu atareba Ukwezi, hari umuntu ushobora kuba rero Ukwezi atareba kuntuze ku Muryango. Aho hose nasabe y'ibigana asubireyo nuvuga ngo aho yabibye za mbuto zitari nziza nagaruka zibibure rero. Igihe nibyo nemera. Muyandi magambo bo Apotre Mutabazi uri nkumugira inama. Impamvu ntabyemera yigeze yicarana na Muramu na Musanzi rero ku kinyamakuru kimwe ngo duhagaritse pastor ngo mparegaritse pastor Claude ngo mubasha mpabwa n'ijambo n'izina rya Apotre yicanye na Musanzi rewe ngo kandi Imana ngo yambwiye ngo Claude ngagiye kurwara ngo diabete niba ari mu cyumweru kimwe ngara barwaye diabete none iyo diabete ntayo nabonye sinya ndwara diabete singe ngira gute ubwo buhanuzi simbwemera rero. Mane magambo ntabwo ubuhanuzi bwa Apotre oya ntabwo nemeye ntabwo nemeye kereka navuga ati banyarwanda mu mbabarire hari amagambo nane naravuze nabi igihugu n'inama ya guverinoma n'abanyarwanda muri rusange mu mbabarire none narayobotse narayobye none nayobotse ku mugaragaro dore ndabyemeye ibyo tuzabyemera kuko urumva uyu munsi ashobora kuvuga ibi ejo akazavuga ibindi. Ubona ari iki kimukoresha? Kugeza ubu sinavuga ngo niki kimukoresha kuko umuntu wese atekereza ukwe, umuntu agira uko atekereza agatekereza ukwe, ariko jewe icyo nifuza kandi cyiza nanamushimira nuko yagarutse, ariko uburyo yagarutsemo nabwo ntibunyuze bamwe muri twebwe. Ni yerure burareka ndashimira nyakubahwa honorable Senateur Vodi, hari amagambo yajyaga avuga kiri hanze y'igihugu amaze kugera mu gihugu aratekereza aravuga ariko igihugu cyanjye ndi umucamanza ubundi hano ndimo ndakora iki reka njye gutanga umusanzu wanjye mu gihugu cy'u Rwanda. Urumva agarutse mu Rwanda abanyamakuru mumubajije ibibazo aravuga ati ariko uwo mwanda w'icyo gihe murasiga umwanda kubera iki uwo mwanda narawujugunye ntabwo nkiri muri uwo mwanda. Urumva rero icyo gihe iyo umuntu atakiri mu mwanda aba ari mu isuku
rero na Mutabazi umwanda navuga ati cyagiye wari umwanda none ubundi mu isuku honorable Vode ni yubahwe uri ugira inama Apotre Mutabazi uyu munsi muramutse mwicaranye ukavuga uti ndaho kugira inama dore utanga ibiganiro utanga ibitekerezo bimeze gutya ariko ndivuza ko atanga ibimeze gutya wamugira ihe nama wowe ndumugira inama akayitega amatwi akayumva neza nuko uyu munsi wa none yasubira mu binyamakuru yaranyuzemo mbere akavuga ati aho nanyuze hose ngira uko navuze igihugu nakivuze nabi narwanyije inzego bwite za leta ko zidakora akazi nkuko bikwiriye kubw'iyo mpamvu navugaga ko Imana yantumye ku buyobozi bw'igihugu sinasanze ubuyobozi bw'igihugu ahubwo nagiye ku binyamakuru mbariho mbivugira ndabisabira imbabazi abanyarwanda n'igihugu muri rusange ikindi si yose yanyumvise uko yanyumvise kose ikumba erega no mu rusengero ibyo bibaho iyo umukristo yakoze icyaha mu ruhame agaruka mu ruhame n'undi agasaba imbabazi kuko biravuga ngo ibyabereye mu ruhame bizabera mu ibyakorewe ku mugaragaro ibyabereye mu rwihisho Imana izabishyira ku mugaragaro rero ibyabereye mu ruhame noneho byo nibigaruke mu ruhame icyo nicyo numva rero cyatuma abanyarwanda tugomba kujya kuko ibintu by'umuntu kujya agenda hariya kavuga kagaruka twese turi abanyarwanda nta muntu nta ngwatira ntabwo turi abacumbitsi mu Rwanda kuko umuntu yakunda igihugu cye numvise nyuma yaho yagarutse avuga ngo umuntu ukunda igihugu cye rero iyo umuntu akunda igihugu cye nta kivuga nabi iyo umuntu akunda igihugu cye akibamo akagituramo agakora ibyiza mituweli umuganda icyatuma abanyarwanda rusange akabana n'abantu bose amahoro Bibiliya avuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro kuko utejejwe ntazabona umwami Mana rero icyo nicyo nifuriza Mutabazi n'abandi basaba n'abandi baba bameze nkawe kandi byo kuza kutubwira ngo yavuganye n'umuhanuzi wo muri Afurika y'Epfo mu Rwanda se n'abahanuzi bahaba ibi byose nabyumvise berega so ntabwo dukeneye abahanuzi bo muri Afurika y'Epfo bazahamagare minisitiri w'intebe bahamagare mu butegetsi bw'u Rwanda hanyuma avuga ati Imana yambwiye ibindi umuhanuzi uyu n'uyu ibyo ngibyo byo kunyura ngo navuganye ngo ufite abahanuzi dusengana ibandese ibyo ntabwo tubyemera ese ubundi bijyanye na politike n'imiyoborere y'igihugu amashyaka amadini abanyamatorero ubundi barabyemerewe mbona ari bishyashya ngewe reka no burankubwire Theo politike ni ikintu cyose gifitiye icyo kimariye abanyarwanda cyangwa abanyagihugu b'icyo gihugu rero iyo turi imbere y'abantu uzi kugira ngo uzasome Bibiliya ngo muri Matayo 5 Matayo 23 Matayo 25 havuga ngo abakobwa 10 batanu b'abanyabwenge na batanu b'abapfapfa kugira ngo ukumveka abantu babyumve bumve abakobwa b'abapfapfa n'abakobwa b'abanyabwenge bakumve ubakuraho bari ubakumve kubumvisha nuvuga ngo icyo kintu kugira ngo bakumve ubwaye ni politiki ukuye nuvuga ngo ufashe politike uyikuye mu nyuguti uyishyize mu mitwe y'abantu rero kugira ngo na politike zikinwa nibwo akari ibyo politike abanyamadini gushishikariza abaturage gutanga mituweli ni politiki gushishikariza abaturage kujya mu miganda ni politiki gushishikariza abaturage kujya mu kagoroba k'ababyeyi ni politiki nuvuga ngo kubwira umudamu wawe cyangwa umuturanyi batari ariko ka kagoroba k'ababyeyi kanyu ese n'abagabo twemere kukabamo bati mwemere kukabamo muri ababyeyi na kagoroba k'ababyeyi iyo nayo ni politiki kuko nuvuga ngo ikintu cyose cyatuma igihugu gitera imbere cyagirira umunyagihugu wese akamaro ni politiki ariko hari na politiki mbi rero ni ukuvuga ngo ariko ubutewo ubu umuntu yambwira ngo mvuge nabi igihugu akamikiye igihugu ni urugero ngenguha ubu umuntu yambwira ngo mvuge nabi igihugu cyawe akamikiye igihugu navuga neza none se nintavuga neza mvuge neza leta yavuyeho yasimbuwe na FPR nintavuga neza iyo sinyizi kuri iyi leta urumva kuri iyi leta niho naboneye inzu muri Kigali kuri iyi leta niho natungiye imodoka kuri iyi leta niho nambariye costume nziza kuri iyi leta niho ndyama ngasinzira kuri iyi leta ubwo se koko tujye tubwizanye kuri urumva rero umuntu yambwira ngo vuga nabi igihugu cyawe kugira ngo uyu nguyu kugira ngo ube umukire ubwo bukire se wapi ibyo nyese hari byo ntajya nemera kunenga
ni byiza kunenga ujya mu nama z'abaturage ukanengerayo ukavuga ati ariko umuyobozi w'umudugudu umuyobozi w'umurenge hari bitagenda tubona nk'umuturage agenda abibona gutya ariko ntabwo ujya kuri social media ngo genda nenga ibi nibi ibyo si inama ya nyakubahwa perezida wa repubulika yabaye ngo unabinenge byibuza icyo gisubizo cyumve ko hari umurenge uyu n'uyu hari akarere kanaka harimo ikibazo noneho ugahita nagitangira igisubizo rero jyewe numva kuri social media dukwiye kuza kubwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana no gutanga impuguro zitandukanye mu bashakanye ibiki byose ibintu nk'ibyo ariko ntabwo kuri social media ariho tuza kunengera abayobozi. Hanyuma mu butumwa bwa Apotre Mutabazi ati ari bibe hafi ku bantu bazajya bavuga ibintu runaka bati tweretswe ibi nibi ku buyobozi tweretswe ibi nibi ku butegetsi ati abantu benshi bagiye kuza baza bahanura babeshya none nawe uti n'ubivuga ubwe amara babeshya n'ubuhanuzi bw'ibinyoma we ubwo icyo wavuga abantu bakwiye gufata gute ubwo buhanuzi bwe? Jewe navuze ngo social media ishobora kuvuga ibyiza ikavuga n'ibibi abantu bayivugiraho ibyiza bakayivugiraho n'ibibi ubwo jewe umuhanuzi wo muri Afrika y'Epfo yavuze ngo yasenganye n'umuhanuzi wo muri Afrika y'Epfo ngo afite itsinda ry'abahanuzi abo bahanuzi se iryo tsinda ni Rwanda Shima Imana yarishyizeho urumva ariko urabyumva neza hari icyo dufite itsinda ritegura Rwanda Shima Imana ya buri mwaka usibye ngo icyorezo cya covid cyangije byinshi ariko ni kwisi yose ntabwo ari ku banyarwanda gusa twenyine rero dufite itsinda rya Rwanda Shima Imana burareka bamubwira none se yagiye yicana na Pastor Kanoni Antoine Rutayisire babiganiraho aravuga ati Imana yantumye ku gihugu yagiye aganira na Apotre Masasa aravuga ati Imana yantumye ku gihugu bati reka tubaze tubirebe tujye gushaka abo bireba urumva yagiye kwa Bishop Rugamba Betesaida yagiye muri Anglikani kwa Muzehe Musenyeri Archbishop Antoine Mbanda yagiye muri Gatolika yagiye kubigisha inama Cardinal n'ibiki byose hari ibintu rero tugomba kuba twemera n'ibintu tutagomba gushyira mu mutwe wacu ngo twemera biriya ahubwo hari icyo ashaka nabumbura umunwa avuga icyo ashaka areke kuza kutekenika waketse ko yabashaka ikibo oya na mbere hose yavuga neza igihugu kiwe ntacyo atari Mutabazi yarize urumva Mutabazi yarize nahere mu mudugudu aje kwiyamamaza ku mujyanama w'umudugudu hatuye hanyuma umudugudu ugenda umuzamura hari kareke kuzana ibyo bindi burya ashaka ubutegetsi burimo cyangwa umwanya w'ubuyobozi none se yavuga biri atabushaka cyane kabisa ntabwo yavuga biri atabishaka kandi ubutegetsi butangwa n'Imana ubutegetsi butangwa n'abaturage rero ahubwo navuge neza nagenda avuge neza hatuye ibyumba abavuge neza nibo bazamuzamura nibo bazamutangira recommandation nziza hanyuma recommandation imuzamure imututumbishe hejuru kubera ko aturutse hari atanze ibitekerezo byiza hatuye mu baturage bibyumba b'igicumbi bashobora kuba ariko turumva Mutabazi abaye umudepite byaba byiza turumva Mutabazi turabona Mutabazi agiye muri nama njyanama y'umurenge n'akarere byaba byiza icyo gihe rero niho Imana igenda imutoranyiriza kubera yuko ngujya gutera uburezi arabwibanza so ibyo avuga rero bya RIB uzavuga ibitari byo amategeko afite icyo ateganya kuri social media nicyo gisubizo genda atanga ariko ntakazana iterabwoba ngo Imana yamutumye n'ubushize yaramutumye gutuka igihugu ubu rero yongeye kumutuma ubwo se tuzizera iki tureka iki ngo Imana yamutumye ku Kwezi TV gusa na Bwiza TV ibyo gihe ni ibinyamakuru cyakoze ukwezi yakuvugiyeho nibyo niba Imana yamutumye niho yabivugiye na mbere nimusubize no kuri bya binyamakuru bindi yamutumyeho rero numva ari ibyo inama natanga nanasoza sinzi niba hari ikindi wambaza. Ngira ngo abantu bakurikiye ikiganiro twakoranye na Apotre Mutabazi avuga yuko ngo ari ubuhanuzi Imana yamuhaye yavuga ko ari ibintu yarose mu nzozi we akabyita iyerekwa noneho gusa nanjye mvuge ko narose nanjye naraye ndose ubuse mvuge ngo ibyo narose nabiroteye ku kwezi wapi nta muntu wese utarota kurota abantu bose babaho. So reka rero umuntu wakurikiye ikiganiro akaba yarakurikiye n'ikiganiro twakoranye na Apotre Mutabazi mubaduye ibitekerezo ese ibyo Pastor Claude Niyonzima avuga bijyanye nuko Apotre Mutabazi ngo yaba yaravangiwe bijyanye nuko Apotre Mutabazi yababeshya yuko yeretswe kandi atari byo urabyumva uti urabivugaho iki uraduye ibitekerezo ese koko ubona Apotre Mutabazi ibyo yavuze ari kubiterwa n'ikimwaro so wowe ubyumva uti so reka mbaho umwanya reka ngushimire nshimire n'abakurikiye ikiganiro gatoya nsozaho
Theo Bibiliya iravuga ngo ubuhanuzi bwose bugenzuzwe ijambo, kuko nta jambo yatweretse yashingiyeho mu buhanuzi. Ubuhanuzi bwose bugenzuzwa ijambo ry'Imana. Ikindi ubuhanuzi bwemerwa uko busohoye. Ubu rero kuvuga ngo Imana ngo yavuze ngo igihugu ngo nta kibazo, n'ubundi nta kibazo gifite abasirikare, gifite abapolisi, gifite inzego zitandukanye zikireberera, zifite umukuru w'igihugu arahari, twese tuzi ko ahari, ahora mu nama tumurebesha amaso. Rero ibyo ngibyo kuvuga ngo Imana yambwiye ngo ibi, ntabwo Imana imubwira ngo perezida arahari, ntabwo Imana igomba kumusanga mu nzozi ngo navuge ko perezida ahari, ko n'ubundi tuzi ko nyakubahwa perezida wa repubulika arahari, tuzi ko inzego z'umutekano zirahari, zireberera igihugu, zirinda imipaka, zirinda ibiki. Ibyo byose rero nibyo navugaga, dukwiye kugira ubuhanuzi uburyo tubutwara. Ibyo umuntu avuga ku giti cye nabizane nk'ubusesenguzi ku giti cye, ariko bitandukanye no kubyitira Imana. Imana irinze igihugu, irinze abanyarwanda, irinze nyakubahwa umukuru w'igihugu, arahari, turamubona. Kandi uzongera kuvuga ngo Imana yamutumye ku gihugu, azagenda ashake nyiri igihugu, hanyuma ajye no kuri televiziyo y'u Rwanda, radiyo Rwanda. Ibisigaye Theo, abashaka bambona kuri telefone plus 250 7 8 2 5 1 15 9 7 0 7 8 2 5 1 15 97. Theo tugira na channel yitwa Umusamariya Mwiza TV, inyuraho ijambo ry'Imana. Umusamariya Mwiza TV, abantu bakore subscribe, bakanda kazogera, bakore like, hanyuma dukomeze twumva icyo Imana ivugana natwe, kandi turushaho gukunda n'igihugu cyacu n'abanyarwanda muri rusange. Imana ibaha umugisha. Urakoze cyane, Imana iguha umugisha. Urakoze cyane. Asante sana.